Eka tubasuhuze kandi tubifurize kugubwa neza mwese mukurikiye umusemburo News TV. Eka tubagezeho urutonde rw'ibyamamare byambitswe amapingu muri uyu mwaka turi gusoza wa 2022. Mwaka wa 2022 uri kugana ku musozo. Iminsi isigaye benshi batangiye kwibarira ku ntoki basibaho umwe. Icyakora ku rundi ruhande hari abatazigera bibagirwa uyu mwaka bitewe n'ibihe bawugiriyemo. Bamwe mu batazigera bibagirwa uyu mwaka ni byamamare byawugiriyemo ibihe bibi byatumye byisanga imbere y'ubutabera ku mpamvu zitandukanye. Muri iyi nkuru tugiye kurebera hamwe urutonde rw'ibyamamare byisanze imbere y'ubutabera ku mpamvu zinyuranye. Ni inkuru zagiye zivugwa kenshi cyane mu bitangazamakuru bitandukanye bya hano mu Rwanda. Uwa mbere duhereyeho ni Prince Kid. Ishimwe Dieudonné benshi bazi nka Prince Kid asanzwe ari umuyobozi wa RIB, Rwanda Inspiration Backup, yari imenyerewe mu gutegura irushanwa rya Miss Rwanda. Uyu musore yatawe muri yombi muri Mata uyu mwaka ubwo yarakurikiranyweho ibyaha yakekwagaho kuba yarakoreye mu irushanwa rya Miss Rwanda. Ibyaha Prince Kid yarakurikiranyweho byari ibyo gukoresha undi mibonano mpuzabitsina ku gahato, gusaba no gukora imibonano mpuzabitsina ku gahato no guhoza undi ku nkeke bifitanye isano n'imibonano mpuzabitsina. Ni ibyaha byatumye Prince Kid yisanga imbere y'ubutabera kugeza mu Kuboza uyu mwaka wa 2022 ubwo urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge rwamugiraga umwere. Danny Nanone nawe ni umwe mu bahanzi b'abaraperi bafite izina rikomeye mu Rwanda. Uyu muhanzi mu minsi ishize yahuye n'ikibazo cyatumye yisanga imbere y'ubutabera akurikiranyweho icyaha cyo gukubita no gukomeretsa uwari umugore we babyaranye. Ku ya 19 Nzeri 2022 nibwo Danny Nanone yatawe muri yombi akurikiranyweho icyaha cyo gukubita no gukomeretsa umugore babyaranye imfura ye. Dosiye ye yashyikirijwe ubushinjacyaha ku 26 Nzeri 2022. Ku ya 6 Kanama 2022 nibwo urubanza rwa Danny Nanone yarerwagamo n'ubushinjacyaha rwasomwe nyuma y'iburana ryabaye tariki enye kwakira uyu mwaka wa 2022. Urukiko rw'ibanze rwa Kicukiro rwagize umwere uyu muraperi Danny Nanone wari ukurikiranyweho icyaha cyo gukubita no gukomeretsa ku bushake umugore babyaranye ruhita rutegeka ko afungurwa. Ndimbati kandi nawe ni umwe mu byamamare byambitswe ipingu muri uyu mwaka wa 2022. Mu kwakira 2022 nibwo Uwihoreye Jean Bosco benshi bazi nka Ndimbati yagizwe umwere burundu ku byaha yarakurikiranyweho birimo icyo guha inzoga umwana utarageza imyaka y'ubukure yarangiza akamusambanya. Muri Werurwe 2022 nibwo Ndimbati yatawe muri yombi n'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha kwari rumukurikiranyeho icyaha cyo gusambanya umwana utarageza imyaka y'ubukure. Nyuma yo kugera imbere y'urukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge, Ndimbati yasabiwe gufunga iminsi 30 y'agateganyo ku 28 Werurwe uyu mwaka. Ni icyemezo kitamunyuze hamwe n'itsinda ry'abamwunganira mu mategeko bituma bahita batangira kujuririra iki cyemezo mu rukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge. Ku 29 Nzeri uyu mwaka nibwo urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge rwafashe icyemezo cyo kurekura Ndimbati nyuma yo kubona ko nta bimenyetso bikomeye ubushinjacyaha bwagaragaje byatuma akomeza gukurikiranwa mu nkiko. Miss Iradukunda Elsa nawe ni umwe mu bakurikiranywe n'inkiko muri uyu mwaka. Muri Gicurasi uyu mwaka nibwo Nyampinga w'u Rwanda w'umwaka wa 2017 Iradukunda Elsa yatawe muri yombi n'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB akurikiranyweho ibyaha byo kubangamira iperereza ku birego byashinjwaga Ishimwe Dieudonné. Kuva icyo gihe uyu mukobwa yahise atangira inzira z'ubutabera, icyakora aza kugirwa umwere n'urukiko rw'ibanze rwa Kicukiro rwahise rutegeka ko arekurwa. Icyo gihe urukiko rw'ibanze rwa Kicukiro rwategetse ko Miss Elsa Iradukunda arekurwa agakurikiranwa adafunze. Uyu mukobwa yari akurikiranyweho ibyaha birimo guhimba, guhindura inyandiko cyangwa gukoresha inyandiko mpimbano. Nyakiso nawe ni umwe mu bagejejwe imbere y'ubutabera muri uyu mwaka. Ku 18 Kanama 2022 nibwo urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwataye muri yombi Kanyabugande Olivier uzwi nka Nyakiso akurikiranyweho icyaha cyo gukubita no gukomeretsa ku bushake mugenzi we. Amakuru yavugaga ko Nyakiso yamukubise icupa n'inkoni mu mutwe biza kumuviramo gukomereka ubwo bari muri resitora iherereye mu karere ka Nyarugenge umurenge wa Nyamirambo akagari ka Rugarama mu mudugudu wa Rusisiro. Ibi byatumye Nyakiso acumbikirwa kuri sitasiyo ya RIB ya Nyamirambo atangira inzira y'ubutabera. Urukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge rwarekuye by'agateganyo Nyakiso. Bruce Melody, umuhanzi ukunzwe n'abatari bake mu Rwanda ndetse no hanze yarwo, ku wa 2 Nzeri 2022 nibwo yatawe muri yombi n'inzego zishinzwe umutekano i Burundi aza kurekurwa nyuma y'iminsi mike akurikiranyweho ibyaha birimo ubwambuzi bushukana. Bruce Melody yatawe muri yombi ku wa 3 tariki 31 Kanama 2022 akigera i Burundi aho yari ajyanywe n'ibitaramo yagombaga gukorerayo. Uyu muririmbyi yarakurikiranyweho icyaha cy'ubwambuzi bushukana
aho yishyuzwaga n'uwitwa Tuse Bankuwiha miliyoni zigera ku 17 z'amafaranga y'u Rwanda arimo avance yari yahawe ubwo yagombaga kwitabira igitaramo mu Burundi ntajyeyo ndetse n'igihombo abari bamutumiye batewe no kutitabira kwe agitabwa muri yombi yishyuye uwo mwenda ariko uwo mwishyuzaga ntiyanyurwa ashaka n'indishyi amakuru avuga ko yari kubamaze kwishyura izindi miliyoni 12 z'amafaranga y'u Rwanda abona gukomeza ibitaramo bye uru rutonde turukomereze kuri Edouard Bamporiki umusizi akaba n'umwanditsi w'ibitabo Bamporiki yatangiye gukurikiranwa muri Gicurasi uyu mwaka ahita nahagarikwa ku mirimo ye tariki 30/0 y'umwaka wa 2022 nibwo urukiko rwakatiye Bamporiki igifungo cy'imyaka 4 no gutanga ihazabu ya miliyoni 60 z'amafaranga y'u Rwanda Bamporiki Edouard wahoze ari umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'urubyiruko n'umuco yahise ajuririra iki gihano yahawe n'urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge nyuma yo kumuhamya ibyaha birimo kwihesha ikintu cy'undi akoreshejwe uburiganya no gukoresha ububasha ahabwa n'itegeko mu nyungu ze bwite umunyamakuru w'ubujya kera Jean Paul uzwi nka Butamani nawe n'umwe mu batawe muri yombi muri uyu mwaka ashinjwa birimo kwaka icyo kunywa mu kabari akananirwa kwishyura ndetse no gukubita uwamwishyuzaga Gutamani yatawe muri yombi kwa 21 Nzeri 2022 ubwo yajyaga mu kabari gaherereye mu karere ka Gasabo mu murenge wa Remera akagari ka Rukiriya kabiri mu mudugudu wa Rebero akaka ibyo kunywa bitandukanye nyuma niyishyure hanyuma aza no gukubita uwamwishyuzaga Ku rundi ruhande kandi hari amakuru yavuga ko dosiye y'uyu musore yari yamaze gushyikirizwa ubushinjacyaha ari nabwo bafashe icyemezo cyo kumurekura nyuma yo kumvikana n'uwo yari yakoreye icyaha no gukemura ibibazo byose bari bagiranye